Ikaze kuri TV show, iyi ni ya TV yanyu ibagezaho ibintu by'ubwenge, ni ya TV y'Abanyarwanda muri rusange. Nshimire buri umwe wese ugira uruhare mu kutureba cyangwa se ugira uruhare mu kwandika comment na message zanyu zitugeraho, abari iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru, mwese turabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe. Kuri uyu munsi rero twabateguriye ikiganiro. Nk'uko mubizi turi gukora ibiganiro by'urukundo, bya biganiro bishobora kugira icyo bigusigira wowe ndetse n'umukunzi wawe. Uyu munsi rero tukaba tubafitiye ibintu 14 bigaragaza yuko umwana w'umukobwa akwishimira cyangwa se agukunda nubwo wowe utarabimenya cyangwa se nubwo wowe utarabibwirwa. Ibi bintu 14 twagiye tubisoma ku mbuga nyinshi, hari imbuga zigiye zibikora. Wajya Google ku rwitwa Trending Love, wajya gusacinga urwitwa Really Love, wajya gusacinga kuri Wikipedia, ku mbuga nyine zigiye zitandukanye zigizwe n'amagambo meza y'urukundo, niho tuba twaragiye tugakurayo iyi liste natwe tukayohereza ku banyarwanda kugira ngo bibafashe. Eka rero tutarinze tuvuga byinshi, dusatire ku mwanya wa mbere. Ibi bintu nubyumva umenye yuko hari umukobwa ugukunda cyangwa se ari umukobwa wifuza yuko mwakundana nubwo atarabikubwira, ariko ibi ni bimwe mu bimenyetso bigenda bibagaragaza, kuko bo ntabwo bavuga yuko twakunze, ariko bigenda bibagaragaza iyo muri kumwe cyangwa se iyo mwahuye. Reka duhere ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turahasanga ikimenyetso kivuga gutya: kumva yuko mwahorana. Buriya igitsina gore cyangwa se abakobwa n'abagore muri rusange, buriya iyo bakunze mu gihe cyabo cyo gukunda koko bya nyabyo, yego biratinda kuba babivuga, bigatinda kuba hari ibyo bagenda bakwereka mu bimenyetso, ariko burya igihe cyabo iyo cyageze bo ntago bajya bazuyaza kandi ntago babitobora ngo babivuge nyine, ahubwo wowe ugenda ubona ibimenyetso rimwe na rimwe, ukagenda ubona hari utuntu nyine agenda akora dushobora kuba ari icyo twakwereka yuko noneho wa mwana w'umukobwa koko abirimo. Rero guhorana cyangwa se kumva yuko mwahoranye, nibyo bimushimisha kuri we. Buriya yaje mugahorana cyangwa se mukaba muri kumwe mu gihe uri mu kazi cyangwa se mu gihe waruhutse uri mu rugo, we ukajya kumva we ubwe yarakwibwira ati ndaje mace, cyangwa se ndaje munyureho, cyangwa se niba waruhutse ari muri weekend ndaje ngusureho iminota itarengeje 30. Ibyo bintu ari ibintu bigenda bigusigira muri wowe, byerekana yuko nibura yatangiye kugukunda, kandi burya biba ari byiza gukundwa, ni n'ishema. ariko noneho ku mwana w'umukobwa iyo yagukunze jya umenya ati kabaye noneho urukundo, uru nguru ubundi ni rwo rukundo. Rero nutangira kubona ashaka yuko muhorana, ashaka yuko umuba hafi, ashaka yuko muganira, ibyo ngibyo ni ikimenyetso cya mbere kizahita kikwereka yuko uwo mwana w'umukobwa atangiye kuba yakuba hafi koko bya nyabyo. Reka dunyarukire no ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri hari ikimenyetso kigira uti aba ashaka ko umenyana n'inshuti ze. Uyu mwanya twagiye tuwusanga no mu bindi bintu bishobora kuba byaranga abakobwa cyangwa se umukobwa wagukunze, kuba yafata umwanya we akaba yagupresenta ku nshuti ze. Buriya hari ikintu kivuze cyane. Niba ufite n'umusheri akaba ataranakwereka inshuti ze, atarakwereka bamwe mu bo basangira, bamwe mu bo bagendana, bamwe mu bo bakorana akazi b'inshuti ze, bamwe mu bo afata nk'abamuri hafi mu gihe runaka, cyangwa se
mu gihe afite ibyago uzamenye yuko umwana w'umukobwa, yego wenda ntituvuze yuko akwanze, ariko uzamenye ko ari ikintu kinini akiguhisha. Iyo umwana w'umukobwa yafashe rero umwanya we akaba yavuga ati uyu munsi sheri wanjye ndashaka yuko nza kumwereka runaka cyangwa se nza kumwereka itsinda runaka, kiba ari igikorwa cyiza kandi kiba ari igikorwa we kimushimishije, mbese aba yumva yuko akoze ikintu kiremereye cyane. Kandi mu by'ukuri iyo ugiye gutekereza nawe bagikoreye, buriya kugira kuba umuntu yaguperezanta ni ikintu gikomeye, kuko kunguka inshuti nibwo buzima. Rero umwana w'umukobwa uzaguperezanta cyangwa se uzajya imbere y'abantu akavuga ati runaka boyfriend wanjye, runaka ni girlfriend wanjye, si ngombwa yuko biba ku bakobwa gusa, kiba ari ikintu kikwereka yuko uwo muntu koko akuzirikana mu rukundo ndetse anabirimo. Bishatse kuvuga ati rero ntabwo ari ngombwa yuko umukobwa aba ari we wakwerekana gusa, n'umuhungu ashobora kuba yabyerekana akakwerekana mu nshuti ze. Nabyo ni ibintu byiza rwose bishobora kuba byafasha urukundo rwanyu gutera imbere. Uyu mwanya rero tukaba tuwusanze ku mwanya wa kabiri, kuba uwo mwana w'umukobwa aba yabasha kuba yakwereka inshuti ze. Reka dukomeze no ku wundi mwanya wa gatatu. Dukomeje ku mwanya wa kane, nkomeza kubibutsa mukande share, mukande comment, mukande subscribe. Buri umwe wese wifuza kudutera inkunga muri ubwo buryo, ndetse nawe ushaka ikiganiro yaba ari icyerekeye urukundo cyangwa se documentaire runaka, ndetse niba wumva binavamo tutere courage, tubwire ati courage, ku buryo umuntu wese wakanze no kuri ya nzogera azajya abona ibiganiro byacu buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Ikindi rero dusanga kuri uyu mwanya, akenshi nubona umukobwa ahaye agaciro iminsi yawe cyangwa se iminsi igize umwaka cyangwa se amezi, nubona harimo iminsi cyangwa se umunsi yahaye agaciro, nyaboneka jya umenya yuko uyu mwana w'umukobwa agukunda. Cyangwa se wowe ku mukobwa nubona umusore hari ikintu yiyeguye akavuga ati uyu munsi ni uwa sheri, bimeze gutya na gutya, jya umenya yuko nawe uyu musore agukunda. Ati gute? Reka tubiramburemo gake. Ushobora kuba ni urugero mu minsi kugize umwaka harimo ikintu cy'ingenzi kuri wowe, harimo amatariki ababyeyi bawe wenda bitabiyeho Imana, harimo amatariki wavukiyeho, harimo amatariki wibuka yuko aribwo wowe na sheri wawe mwapanze ikintu kirekire cy'urukundo cyangwa se ikintu cyo kubaka urugo. Urumva aba ari ya tariki ishobora kuba mwajya muhora mwibuka, isaba kuba hari akantu k'impano gakeya umuntu yagukorera. Urugero nka anniversaire ni ikintu cyiza gishimishije, ndetse cyane nko ku bana b'abakobwa ushobora kukimukorera akagifata nyine nk'intwaro ikomeye cyane, ku buryo ushobora no guhita umwegukana mu rukundo. Si ku bana b'abakobwa gusa, no ku bahungu ni uko. Nubona umwana w'umukobwa rwose wiyemeje akavuga ati ngukoreye anniversaire, ndagutunguye, si ngombwa yuko wenda ngo abantu bose babimenya, si ngombwa yuko byasasa hirya no hino, ahubwo ukajya kubona ukabona kuzaniye impano. Ashobora kukugurira isaha, ashobora kukugurira ishaneti, ashobora kukugurira ishati, ashobora kukugurira urukweto, ashobora kukugurira ipantaro. Si ngombwa ibya mirenge ngo mujye hariya musesagure, no. Ashobora kugukorera utuntu dukeya twiza, ariko utwa tuntu dukeya twiza tukaza twungikanya muri rwa rukundo, tugaragaza yuko nubwo atabivuga yuko agukunze, ariko mu mutima we birimo, ndetse no mu byiyumviro bye no mu bitekerezo. Rero kuba umwana w'umukobwa yaguha impano cyangwa se w'umuhungu yaguha impano, biri mu bigaragaza yuko urukundo agukunda ruhari, kandi habura wowe kuba wabyitaho ngo ubitekereze, ufate umwanya, ufate igihe uvuga ati koko
there is someone love me. Niyo mpamvu rero ugomba gufata iki kintu nk'ingenzi gikomeye cyane kuko cyongera urukundo. Ubwo rero tukaba tugisanga kuri uyu mwanya. Turaje dukomeze no ku wundi mwanya. Ikindi twasanga kuri uyu mwanya ni ukutagusaba ibintu biri ngombwa. Mu by'ukuri abenshi mu rukundo ubundi bakagombye gufatikanya bakavuga ati niba hamwe umuntu ananiwe undi namufashe amuzamure, ariko ni gake uzasanga abana b'abakobwa bashobora kubaho nta kintu agusaba. Ubundi akenshi barasaba pe, sinzi imisatsi, sinzi inzara, sinzi ngo amaguru ngo dushyireho ngo inzara ngo zashize, ngaho amatike ya hato na hato, yarwaye, yagiye gusura iwabo ni ngombwa bikunyuzeho ubwo nta matike akuvamo, kandi mu by'ukuri nawe ufite ibintu byinshi wagakemuye, ufite ngaho kwishyura inzu, ufite ku kazi kwishyura inzu yaho, ufite kwita ku muryango wawe, ababyeyi, ufite gutegura ejo hazaza. Rero ni gake uzabona umwana w'umukobwa nubona nta kintu yagusabye, wenda akaba yagusaba utuntu dukeya turi important nyine dushobora kuba turi need kurusha ko yagusaba ibintu biri want. We aba azi gutandukanya need na want. Ni ukuvuga ati nubona yuko hari ibintu by'ingenzi wenda ari kugusaba, ashobora kuba arwaye koko unabizi yuko arwaye, aho ngaho birumvikana. Ashobora kuba afite ikibazo muri famiye gisaba amafaranga, aho ngaho birumvikana. Ariko si byiza yuko umufasha mu tuntu twose. Ngaho habaye kuba kujya mu bukwe imisatsi bayikoresheje, kujya he imisatsi bayikoresheje, bifite bikore, ariko nawe amenye yuko atari byiza. Rero nubona umwana w'umukobwa uri muri iyo kategori ushobora kuba atagusaba ibintu byinshi cyane bya mirenge, usange mu kwezi amafaranga uri kumusohoraho wahembwe, ariko amafaranga uri kumusohoraho ni 1/3 cy'icyo wahembwe. Kandi mu by'ukuri nawe ufite ibyo ugomba kwitaho ukazigama, ndetse no mu buryo kugira ngo ejo n'ejo bundi muzabane, ugomba kuzigama kuruta uko wamuha. Ugomba kuzigama kuruta uko wamuha, kandi ukanabimubwira ati tugomba kuzigama kuruta uko naguha, kugira ngo ejo n'ejo bundi tutazagwamaka mu gihe twagize ikibazo runaka mu rugo ndetse no mu rubyaro rwacu. Ubwo rero urumva ugize amahirwe ukabona uwo mwana w'umukobwa ntakajya gusaba ibyo bintu, ukabona nasamara nagendana n'ibintu by'isi, jya umenya ati nyaboneka mfite umuntu uri ku mutima, cyangwa se jya wiha ishema unigurire n'agafanta uvuga ati byanze bikunze uriya muntu anyita arankunda, ahubwo n'ijya utaratangira gufata umwanzuro. Nkomeza mbibutsa yuko ibi ngibi ari ibintu ushobora kuba wareba ku mwana w'umukobwa ukabona yuko agukunze bya nyabyo. Reka tunyanyukire no ku wundi mwanya. Tugikomeza ku wundi mwanya, dukomeza tunabibutsa gukanda subscribe, comment na share, bibaye byiza kakagera kuri mugenzi wawe, cyangwa se kakagera ku wo wifuza yuko kageraho, yaba ari umukunzi wawe. Dukomeje ku wundi mwanya, mu bigaragaza yuko umukobwa agukunda nubwo aba atarakabivuga, akenshi aba agufuhira cyane iyo mu gihe wisanzuye ku bandi. Iri jambo rishatse kuvuga iki? Uzarebe buri umuntu ugukunda akenshi aba anagufuhira. Noneho iyo ufite izindi nshuti ku mpande bahuje igitsina, ubwo ni ukuvuga ati ni abakobwa cyangwa se ni abahungu, wenda ubisanzuraho cyane, mukunda kuganira cyane, munahorana cyane, yego horana na ba bakobwa bo kwa runaka, ejo murongeye murahoranye, kandi mu by'ukuri n'uwo wundi nawe ari kubibona yuko muhorana, akenshi buriya hazamo akantu ko gufuha. Buriya rero nubona umukobwa cyangwa umusore yatangiye kugufuhira, ujye ushyiramo akantu uvuga ati ariko se uyu muntu kamfuhira
naranamubwira yuko dukundana cyangwa se we ataranabitobora avuga ati turakundana, akenshi uzashyiremo question uvuga ati wow, byanze bikunze uyu muntu hari ikintu kimurimo nubwo adashaka kukivuga, kuko abakobwa buriya nibavuga nta nubwo bashobora no guca n'amasiri, nta nubwo bashobora kwandika SMS ngo batobore bavuge, akenshi bo ahubwo bigenda bigaragarira mu bimenyetso runaka. Rero urumva akenshi ni uko nguko biba bimeze. Umukobwa iyo yagufuhiye cyangwa se ukabona inshuti zawe yazifuhiye nta nubwo ashaka kuzikoza, yewe no muri ibyo biganiro murimo nubwo nawe ahari nta nubwo ashaka no kuvuga, ukabona mbese hari indi si yibereyemo, cyangwa se ukabona mu maso ye mu isura hahindutse ukuntu, uzamenya ati uyu mwana w'umukobwa si uko aba arakaye, ahubwo hari icyo abahisha, hari n'icyo aba aguhisha igihe kiba kitarakagera ngo ukimenye. Ariko nkawe w'umusore, nkawe w'umugabo, nkawe uzi gutekereza, ugomba guhita umenya ati bimeze gute, uyu muntu arankunda cyangwa ni ukurakara gusa kuko abonye ko ndi kumwe n'inshuti zanjye turi mu kazi cyangwa se turi kublaga cyangwa se twasohokanye. Ugomba guhita utekereza vuba rero ukamenya uko umutwara ndetse ukanamenya n'uko umuganiriza. Reka tuze tunyarikire no ku kindi kimenyetso. Ikindi kimenyetso uzasanga ku mwana w'umukobwa yuko agukunda, cyangwa se ku musore werekana yuko akunda mugenzi we, akenshi uzasanga baganira, uzasanga we mu biganiro ashaka yuko muganira, ashaka yuko mwibanda ku biganiro by'urukundo, akubwira inkuru za runaka, akubwira inkuru z'abasitari runaka, akubwira ukuntu urukundo ari rwiza, akubwira umuntu rurimo ukuntu aba yishimye, aba afite amahoro, akubwira utuntu tugiye dutandukanye tuba mu rukundo, kwihanganira. Niwumva umwana w'umukobwa yatangiye kukubwira ibi bintu, cyangwa se yatangiye kugenda akwereka bimwe mu bimenyetso bigaragaza cyangwa se mu biganiro biganisha mu rukundo cyangwa se mu nkuru z'urukundo, uzamenye yuko byanze bikunze hari ikintu muri we kimurimo adashobora guhita akubwira cyangwa se ngo ahite akugaragariza, ahubwo aba akeneye kukinyuza kure, kuko abakobwa ntabwo ari ngombwa yuko ahita aza direct atakubwira ati ndagukunda. Oya, biba bimeze nk'aho wa mugani wa ya ndirimbo ya Knowless ngo mbese ni nko guca inka amabere, ubwo niko twabivuga. Ntabwo kuri bo ntabwo bibenteresa cyane, ahubwo banza guca kure kugeza igihe nawe ubwawe uzagenda ubyibonera. Rero nubona umwana atangiye kugenda akuganiriza mu kiganiro, wowe wibereye mu kiganiro runaka muri kuvuga ibindi runaka, we ahise akubita sijese yiganisha mu yindi sanse, ahise akugarukaho uvuga mu nkuru z'urukundo, uzashyiramo question uvuga ati byanze bikunze hari umuntu unyitaho nubwo atarabimbwira, hari umuntu unkunze nubwo ntarabimenya. Ibyo ngibyo biba no ku basore. Wa mukobwa nubona umusore nawe atangiye kukuganiriza inkuru z'urukundo, uzamenye yuko nawe hari ikintu kiba kimurimo, kuko ntabwo aba yabuze ibindi bintu akuganiriza, ntabwo aba yabuze izindi nkuru yakubwira zigezweho. Abasitari bahora bakora inkuru, u Rwanda ni runini, ibihugu ni byinshi, yakagombye kukubwira ibindi. Ariko burya nubona umuntu uwo ari we wese uzakuganiriza ku nkuru y'urukundo yaba runaka, cyangwa se inkuru iganisha ku uburyo urukundo ruteye n'uburyo ari rwiza, uzamenya ati uyu muntu byanze bikunze hari impamvu ari kubikora, hari n'impamvu aba anyitayeho. Kuki buri gihe iyo tuganiriye akunze kugaruka kuri ibi bintu, nawe ubwawe ukabisesengura, waba uri umukobwa waba uri umuhungu, ukabisesengura ukamenya ati uyu muntu ngomba kujya amufata gutya, mu gihe turi kuganira tuganire gutya. Mbese bizakugaragariza yuko uwo muntu muri kumwe muri iyo nzira y'urukundo cyangwa se yo kugukunda. Reka tuze ku wundi mwanya. Ni umwanya abantu benshi bakunze guhuriraho, ni umwanya
akaba ari n'ikimenyetso gishobora kukwereka yuko koko wa mwana w'umukobwa abirimo, noneho byatangiye, cyangwa se wa musore wawe uhora akubwira utuntu dutandukanye noneho byatangiye kugaragara. Kuri uyu mwanya turahasanga ikimenyetso kigira giti uzabirebera ku ndoro. Uzabirebera ku ndoro bishatse kuvuga iki? Buriya mu rukundo cyangwa se abantu bagitangira kwiga ibintu byo gukunda, akenshi uzabirebera ku ndoro zabo. Hari ukuntu bahuza indoro mu gihe bari kumwe, yego si buri kanya ngo mukanurire cyangwa se urebe cyane mu maso, no, ahubwo byo bimeze nk'ibintu byikora, ukajya kubona ukabona umwana w'umukobwa arakurebye cyane, mbese haciyemo nk'amasegonda 30, mu gihe wowe uri kumubwira inkuru, ahubwo we yatwawe ameze nk'aho mbese ari mu yindi si. Ukabona yakurebye, yakwitegereje, wenda uri no muri telefoni cyangwa se uri no ku imashini, hari utuntu uri mu kazi cyangwa se uri mu tundi tuntu runaka, muri nko kureba filime, yagusuye, ariko uburyo uri kumuganirizamo nubwo muri kureba filime, we yakwitegereje cyane, mwahuje indoro. Aho ngaho ujya ushyiramo question, uvuga ati bya bintu uzi ko ari hatari, uzi ko urukundo burya rukururana nka sumaku. Cyangwa se rimwe na rimwe ukabona muri kumwe, wenda mwasohotse, ukabona muri kuganira cyangwa se muri gusangira ibyo kurya, cyangwa se muri kunywa na fanta, ukabona mwembi babiri muritegeranyije cyane, haciyemo nk'amasegonda nka 15. Ujya umenya yuko muri ayo masegonda nta jambo rivugirwemo, nta n'ikintu, nta na geste ikorewemo, nta n'ikintu mbese kizima mugaragaje, ahubwo mwe murarebanye tu, mbese ni ibintu byikora, ntumenya ati bimeze gutya. Rero umuntu ugukunda cyangwa se watangiye kumenya yuko yatangiye kugukunda, icyo nacyo ni ikimenyetso kizagenda kibikwereka, kuko umuntu utagukunda se ubundi yaba akurebamo iki? Cyangwa bya bintu bita ngo besto, ngo shu, ngo sheri, ubwo si bwo yaba agukundamo iki? Ubundi umuntu ugukunda ni wundi murebana mu maso kabisa, mukarebanamo ka kantu ngo ni akana ko mu jisho. Ako kantu rero k'akana ko mu jisho mwagahuje cyane, si rimwe wenda si na kabiri, si na gatatu, si na kane, ariko iyo mwagahuje cyane no hakazamo n'akantu ko kumwenyura, uzamenye yuko hari ikintu burya cyihishe muri mwebwe mutaravumbura kandi gihari, gishobora no kuba intandaro y'uko mwahuza mukanakundana kandi urugo rwanyu rugakomera. Reka tunyarukire no ku wundi mwanya. Ku wundi mwanya turahasanga ikimenyetso nacyo gitangaje gikunze kwerekana umuntu mbese waguye mu rukundo nubwo aba atarakabikubwira. Icyo kimenyetso kiragira giti abakubonamo yuko uri umuntu ukomeye, kabone n'iyo wakora amafuti cyangwa ari wowe uri mu mafuti cyangwa se ari bo batangije ibyo bibazo. Umuntu ugukunda cyangwa se umukobwa cyangwa se umusore iyo yatangiye kugukunda, akenshi abakubonamo umuntu ukomeye, akenshi abakubonamo umuntu w'intwari, umuntu w'igitangaza, kandi mu by'ukuri nta n'icyo uba uri cyo, ahubwo we nuko santima ze z'urukundo cyangwa se ibijyanye na feelings n'uburyo agenda akwiyumvamo, ababona yuko uri umuntu ukomeye, uri umuntu w'agaciro, uri umuntu nubwo uri mu mafuti runaka, ariko ayo mafuti atari wowe wayatangije, ari abandi bayatangije, kandi mu by'ukuri amafuti n'amakosa yose ari wowe. Nubona rero umuntu atangiye kukwitaho, akakwitaho mu buryo budasanzwe, akaguha agaciro mu buryo budasanzwe, mbese akakwereka sinye z'urukundo, nawe ubwawe ushobora guhita uvuga ati ibi ngibi nibyo,
ndetse akanagushyigikira mu bintu byose urimo, akagutera ingabo mu bitugu, uzamenye yuko uyu muntu koko agukunda, kandi uzamenye yuko urukundo agufitiye ni urukundo rusumba izindi zose. Mu gihe uri mu makosa ugasanga ari kukuvuganira mu bandi, cyangwa se mu gihe uri muri gurupe runaka ugasanga agushyize imbere, runaka bari bubikora, uzamenye yuko uyu mwana w'umukobwa agukunze, cyangwa se umwana w'umusore nawe agukunda. Ntago uzabibona ahantu henshi yuko umuntu agushyigikira mu mafuti, nta hantu uzabibona. Ariko buryo iyo byageze mu rukundo, dore ko urukundo ari impumyi, uzasanga rwose yagushyigikiye. Wenda niba yaranaguteye inda mwaragiye kwirega, ugasanga ari kubwira ababyeyi ati n'umugabo wanjye nanjye ndamukunda, yanteye inda gutya na gutya, byagenze gutya na gutya, mbese ukumva yuko ari kugenda agufasha muri ya mafuti wakoze, muri ya nda wamuteye, muri bya byago mwagize, nubwo aba ari we biba byaraturutse, nyine ugasanga hari ikintu mbese ari kugenda agufashamo mu buryo nawe utazi, ndetse no mu buryo butunguranye, ukabona yuko umwana w'umukobwa hari ikintu ari kugukorera gikomeye cyane. Rero niba uri umuntu utekereza, cyangwa se uri umuntu uzi gufata ibintu ukabiyungurura, mukayunguruza, ukavuga ati ibi bintu bivuye muri iki kintu nayunguruye bifite intumbero imeze ite, wakagombye guhita uvuga ati hari umuntu nkunda koko byanyabyo. Ubwo rero ubyigeho, urebe kuko niba hari umuntu igitsina mutandukanye kijya kigushyigikira mu mafuti, cyangwa se mu bintu urimo utazi, mu bintu nawe ubwawe byanakugeza kure. Nubona hari umuntu ugushyigikira, uzamenye yuko uwo muntu agukunda by'ukuri. Reka tunyarukire no ku wundi mwanya, dukomeza kubibutsa, nyamuneka mukande subscribe na share, kuko ibi ni ibintu bizagenda bibafasha ejo hazaza hanyu. Ndetse si n'ibi gusa, tuzagenda duhindura topiki. Si ngombwa gukora iz'urukundo, si ngombwa gukora iz'abasitari, ni nyinshi cyane. Si nanjye gusa muzumva iri jwi ryanjye, hari n'abandi nzagenda nzana, ariko kuri ya cano yanyu, ya cano izashayininga kabisa, kuri wese uzavuga ati hano hantu harimo igitekerezo, ntabwo ari za cano zizana ibintu kontenti zidafite akamaro, kontenti zidafite icyo zagusigira. Njye nzajya mbakubita utuntu tw'ubwenge turi ku murongo, utuntu nikoreye nagiyemo, burya tuba ari utuntu turi Dubai, ni utuntu nanjye numva nkavuga ati wow, that's good. Urumva rero ni utuntu tuba turi fresh. Ejo n'ejo bundi muzumva n'irindi jwi ry'umukobwa mwiza, umukobwa uvuga ijwi ryiza cyane, nawe azagenda aza, ndetse ni vuba n'ahangaha rwose muzanatwibonera ishusho ku yindi ishamba. Reka dukomeze no ku wundi mwanya. Undi mwanya turasanga ikimenyetso kigira giti kukwitaho mu buryo buri romantike. Nubwo abakobwa batahita berekana yuko bagukunze, cyangwa se badahita berekana yuko amarangamutima yabo yazamutse yagiye hejuru, ngo nawe wishyireho ngo bagukunze, ngo byatari, nawe wishyireho wumve ngo byaciyemo, nanjye ati nabonye sheri, ati nshatse na telefone nayireka. Ariko buriya abana b'abakobwa bagira ikintu kiri romantike, ko kwitaho biri romantike. Nubona rero umwana w'umukobwa, wenda nturabimubwira ko wamukunze cyangwa se we yagukunze, nubona hari utu geste turi romantike atangiye kujya agukorera, atangiye kujya kwereka, muri utwo ngutwo hashobora kuba harimo kuba yakwandikira ijoro ryiza. Si ngombwa yuko ashyiraho ngo sheri, kuko ni muri aba basheri, cyangwa se mwanabayeho, ariko utwo tujeste akadukoresha. Ukajya kubona mu gitondo wabyutse ute, saa sita wariye, ukajya kubona muri kumwe, wenda muri kuganira, ukabona nyine ari kukwisanzuraho, ukabona
ashobora no kukuzanira akamano, ashobora no kuba yanagura n'akantu koroheje, akaba yagura n'agaseri k'umuneke kakazana aho uri, waba uri mu kazi cyangwa se uri ahandi hantu, ukabona akuzaniye akantu k'impano kari romantike, ukabona mbese akwitayeho mu bundi buryo nawe mu buryo utatekereza utarunagamije, ukabona mbese ari kugenda nyine akwandikira utuntu tusheri, za sheri zatangiye kuza, za shushu be, ukabona no mu mvugo ye kuri telefone rimwe na rimwe niwe ukwihamagariye, dore ko byagiye bisobanuka, si na ngombwa yuko ngo umuhungu ngo abe ariwe uhora uhamagara, aho ni ahantu byanditse. Rimwe na rimwe namwe bakobwa mujye mufata umwanya muhamagare ba sheri banyu, erega ni ahantu byanditse yuko umuhungu azajya ahora aguhamagara, no nawe fata umwanya umuhamagare, ubaze ati wiriwe ute, wariye saa sita, wafashe breakfast, mubaze ati urumva akazi kagenze neza, urataha ryari uyu munsi nze kukuvugisha. Utwo tuntu nubona ari umwana w'umukobwa watangiye kugenda atukwereka turi fact, uzavuga uti uyu muntu bitebye, uyu muntu ko mbona ari kunyitaho nk'uko umubyeyi wanjye yakanyitayeho, ari kugenda anyereka utuntu nyihanganisha mu gihe nagize ibyago, cyane cyane no mu byago hari igihe ubona umuntu akwihanganishije nyine, ukabona bishyizemo akandi kantu kari romantike, noneho kuba mutanahuza mudafite n'igitsina kimwe, ukabona bigukoza ahantu ku mutima tu. Ubwo rero ni ukuvuga ati nubona umwana w'umukobwa yatangiye kujya kwereka mbene bino bimenyetso, mu gihe mumenyanye kitari kirekire cyangwa se mumaranye, uzamenye yuko burya agukunda kandi bya nyabyo, ahubwo hasigaye wowe kuba wavuga yego. Ubwo rero iki kimenyetso tukaba tugisanga kuri uyu mwanya, kandi mu by'ukuri ibi bimenyetso byose tugenda tubabwira ni ibintu byizewe, ni ibintu nawe ushobora ubwawe kumva yuko harimo, niba ari mu bimenyetso 14 ushobora kuvanamo nk'ibimenyetso nka 5 cyangwa se 7, mugenzi wawe akaba bifite byose, undi nawe akaba afite 3, byanze bikunze ntabwo hashobora kuburamo bimwe mu bimenyetso ushobora kureberaho cyangwa se mugenzi wawe yaba afite. Niyo mpamvu rero tubategurira ndetse tukanakwibutsa gukora subscribe kugira ngo kandi no kuri ranzogera, ejo n'ejo bundi natwe nidusohora ikiganiro runaka ujye uhita ukibona, ubone kucyumva. Reka dukomereze no ku wundi mwanya turebe ikimenyetso gihari. Ikindi kimenyetso dusanga kuri uyu mwanya kiragira giti kugira amagambo make iyo muri kumwe. Kugira amagambo make iyo muri kumwe bishatse kugaragaza iki? Buriya umuntu ugukunda ntabwo ari ngombwa ngo aze muvugane ibintu byinshi, mu blage, usange nyine mwavuze ibya hehe, mwateye stories zo muri famiye za heno. Umuntu ugukunda buriya aba aguha agaciro, aba ari wa muntu iyo akugeze imbere akenshi abura icyo avuga, iyo akugeze imbere akenshi arakureba, yandura twahoze tuvuga hejuru, iyo akugeze imbere akenshi arakureba gusa, iyo akugeze imbere mbese abura amahoro muri make. Ni ukuvuga ati impamvu uyu mwanya dushyizeho ikimenyetso cyo kuba yavuga make mu gihe muri kumwe, akenshi ayo makeya avuze, ya magambo makeya avuze usanga ari amagambo y'ingirakamaro, usanga ari amagambo ushobora gufatiraho nk'icyitegererezo, ushobora gusanga ari amagambo ajyanisha ku rukundo, ushobora gusanga ari amagambo akenshi y'ubwenge. Ni ukuvuga ati wa mukobwa ugukunda burya amagambo avuze nubwo aba ari akunze kukuganiriza mu biganiro byanyu, nubwo aba ari make, ariko burya aba ari ya magambo abaze, ntabwo aba ari ya magambo y'umuntu usanzwe, y'umukobwa usanzwe upfa kuvuga story za he na he, cyangwa se y'umusore usanzwe upfa gutera story za he na he. Buriya n'abasore uzarebe iyo yagukunze wa mukobwa we avuga amagambo abaze, avuga amagambo makeya, ndetse akanavuga n'amagambo ashobora kugukora ku mutima, atari ya magambo nyine barabarabara he he he,
ejo bundi Melody sinzi ibiki, Christopher hehe, Juno, Bushari, mbese we ntabwo ajya mu bintu byinshi muri detaye nyinshi, mbese akubwira amagambo afite icyerekezo. Ni ukuvuga rero nubona umwana w'umukobwa yaguhaye umwanya wawe mukaganira, cyangwa se umusore yaguhaye umwanya wawe mukaganira, akenshi uzite ku magambo ye ari kukubwira, kuko uzasanga avuga amagambo make mu gihe gito, muri icyo gihe mufitanye mu gihe gito avugemo make, ariko ayo make akenshi bizaba mu gihe hashize iminota 15 mwembi ari icyo mumaze kuvuga. Akenshi nibwo uzahita uvuga uti byanze bikunze reka mbanze numve aya magambo ari kumbwira. Ayo magambo rero ni amagambo aba akomeye, ni amagambo umwana w'umukobwa avuga makeya kandi biba bisaba kuyayungurura. Bisaba kuyayungurura, ntabwo ari ibintu biri aho ngaho avuga. Akenshi abaganisha ku rukundo, aganisha uburyo wiriwe, uburyo agufata, mbese uba ubona yuko akwitayeho, abatandukanye n'andi magambo y'abandi bantu bakubwira. Reka rero dunyarukire no ku wundi mwanya dukomeza dusatira no ku musozo. Dukomeje no ku wundi mwanya ushobora gusangaho ibimenyetso wenda byakwereka yuko umwana w'umukobwa yatangiye kugukunda. Harimo kuba yakwisanzuraho, kuba yakumva nyine yagukorakoraho. Icyo nacyo ni ikimenyetso gihita kikugaragariza yuko umwana w'umukobwa yakwishimiye, ndetse ari na tayari no kuba yagukunda. Buriya si kenshi cyane uzabona abana b'abakobwa cyangwa se igitsina gore cyisanzuye cyane kugeza aho yifuza yuko yagukoraho, cyangwa se yajya yifuza yuko mwaba muri kumwe cyane, ukajya kubona ukabona ashaka kugukoraho, ashaka gukora ku ikora, cyangwa se hari akantu kakugiyeho ku mutwe arashaka kugakuraho, ukabona niyo kaba katariho. Burya umuntu najya agukura mbene tuno tuntu mu gihe cyinshi, cyangwa se mu gihe gito mumaranye, ukabona ari kukwisanzuraho nyine agukoraho, ari guca amarenga, ari kukubwira ati wambaye neza, ari kugukoraho, mbese buri kintu cyose ari gukora aho kugira ngo akivuge byonyine, ahubwo ari kugikora anagukoraho, ari kukivuga anagukoraho. Urumva rero iki nacyo ni ikimenyetso gishobora guhita kikwereka yuko ari umuntu ukwitayeho, ari umuntu muri kumwe aho hafi, nubwo urukundo atararukubwira cyangwa se atararukugaragazaho. Jya umenya ati byanze bikunze hari akantu k'urukundo karimo, kuko buriya si abakobwa benshi, cyangwa se ubundi bigaragara ku bahungu nibo bakunze gukorakora ku bakobwa, ariko buriya mu bitabo twagiye dusoma bigiye bitandukanye, nubona umwana w'umukobwa yagukozeho, yakwisanzuyeho, yakwishimiye, nubwo mutari mu rukundo cyangwa se mutarabiganiraho, jya umenya uti byanze bikunze hari ikintu gihari, hari akantu k'urukundo gahari, nubwo umwe muri mwebwe ataratura ngo abivuge, ariko burya ako kantu k'urukundo kaba gahari. That's why rero iki nacyo kiri mu kimenyetso cyerekana yuko umwana w'umukobwa yagukunze, kandi by'ukuri koko ntago aba ashaka yuko muryamana, si ukugukoraho ngo byo kuryamana, ahubwo mbese we aba yumva yakwisanzuyeho cyane. Ushobora no kuzana ibyo byo kuryamana agahita agufata ukundi kuntu, we aba yumva nyine yakwisanzuyeho cyane, yumva mwahorana, yumva nyine mwaba muri kumwe mwegeranye, yumva yagukoraho ku mubiri hehe, mbese ahari hafi kuri we akaba ariho yagukora. Icyo rero nacyo ni ikimenyetso, nubona hari umwana w'umukobwa ushobora kuba yatinyuka akagukora, kuko si benshi bagira bikuramo izo soni zo kuba bagukora ku mubiri, si benshi, ariko nubona byatangiye kuza,
yatangiye kujya agukoraho, uzamenye yuko hari icyihishe inyuma, ahubwo hasigaye wowe kuba wavumbura ikimurimo cyangwa se kuba wavumbura icyo agamije, niba ari urukundo cyangwa se ari ibindi. Ariko akenshi uzasanga ari urukundo. Ni hamwe uzamuga ati ndagukunda, umere nk'aho worosoraga uwabyukaga. Rero nyamuneka wa musore we, wa muhungu we, iki nacyo ni ikimenyetso gishobora kubigufashamo mu gihe muri kumwe n'uwo wakwita azakubera umukunzi. Nubona iki kimenyetso gikoze, uzamenye ko hari impamvu. Reka tunyarukire no ku kindi kimenyetso. Ikindi dusanga kuri uyu mwanya, ndetse tunakomeza kubibutsa, nyaboneka mukande subscribe, mudutere inkunga ko ni ibintu byiza. Ninzamuka nawe uzazamuka mu bitekerezo, ninjya hasi nawe hari igihe uzisanga hari icyo wabuze cyakunguraga ubwenge. Reka rero dukomeze no kuri iki kimenyetso kindi. Ikindi kimenyetso kiragira giti uzasanga nta kintu na kimwe kimurangaza iyo muri kumwe. Iyi ni ingingo ikomeye cyane. Akenshi abantu iyo bari mu rukundo ubona nyine baberewe, ubona baganira, ubona bafite utuntu turi romantike. Rero umwana w'umukobwa nubona muri kuganira ukabona nta kintu na kimwe ariko kiri kumurangaza, even na telefone irasonnye ahise ayivanamo volume cyangwa se ahise ayishyiramo ka kantu bita ngo ni akadege, cyangwa se senayizima, burya uwo muntu uzamuha agaciro, kuko naba abuze kwitaba uwo muntu wenda wakabona nawe ari uw'ingirakamaro cyangwa se ari umuntu wa hafi. Ariko nubona icyo kintu kibaye koko, ukabona umwana w'umukobwa muri kuganira aguhaye agaciro, yiyamye ibindi byose, yafashe n'umwanya we yaje, cyangwa se wowe waje kumureba ariko yaguhaye agaciro, kandi ibyo bintu si abikoze rimwe, si kabiri, si gatatu, abikoze kenshi. Ni kenshi nawe ubibonye yuko telefone yasonnye arayizimije, ni kenshi wabonye yuko bamuhamagaye arababwira ati mwe muretse hari ibyo ndimo. Uwo muntu rero burya abagukunda kandi abaguha n'agaciro imbere ye. Ibyo rero bizakwereka yuko uyu mwana w'umukobwa nibihurira nanone na bya bimenyetso twagiye tubabwira ahagana hejuru, bizahita bikwereka yuko uwo mwana w'umukobwa agukunze. Si n'umukobwa gusa, reka dufate kuri side y'umuhungu. Wa mukobwa nubona ibi bintu, umuhungu nawe batangiye kujya bamuhamagara, yaba ari abashuti be cyangwa se abakobwa bagenzi bawe batangiye kumuhamagara, ukabona arayikubye, yewe rimwe na rimwe ukabonamo izina ry'umukobwa ukabona aramukubye, ahise yizimya, uzamenye yuko uyu muhungu nawe aba yaguhaye agaciro ndetse anagukunda. Rero iki ngiki ni ikintu kigaragaza yuko hari ikintu cy'urukundo kibarimo mwembi hagati, ndetse munubahana, ndetse hari n'intumbero, ahubwo mwebwe nubwo mutabizi mugani, dore yuko iby'urukundo ari impumyi. Uri umuntu burya uzimya telefone akakwita, akabanza akakuganiriza, cyangwa se akabanza akakwitaho mu buryo bwo kukumva, uburyo uvuga, uburyo icyo umushakira. Uwo muntu uzamenye yuko agukunda, cyane cyane ku bana b'abakobwa. Umwana w'umukobwa nubona, buriya abana b'abakobwa nibo bantu bahamagarwa kenshi kurusha n'abahungu, nuko mutabizi. Nibo bantu ushobora gusanga telefone ye SMS yazisibye, buriya barazisiba, mutagira ngo mbibire n'akabanga, barazisiba pe. Ugasanga buri kanya bari kumwandikira, buri kanya sonera irasona, baramuhamagaye. Nubona rero umwana w'umukobwa mwasohokanye, cyangwa se muri kuganira mu rugo, cyangwa se mwahuriye mu nzira runaka, cyangwa se mwicaye ahantu, ukabona buri kanya bari kumuhamagara, arakubye. Hashize umwanya barongera baramuhamagaye, arakubye. Yewe nawe uramubwira ati se wakwitabye iyo telefone niba igushaka cyane, niba ari ikibazo wayitabye ukumva. Ukabona arakubwira ati oya mwihorere reka twiganirire, ukabona ashyizemo akadege, arakubye. Ubwo rero ujya uhita ubitekerezaho uvuga ati ese uyu mwana w'umukobwa kuki buri gihe iyo turi kumwe
kuki aba yamaye agaciro gutya, kuki adashobora kwitaba bariya bandi, kuki aba ari njye ibyerekezo bye cyangwa se ibyiyumviro bye, kuki akenshi iyo turi kumwe ari njye biba biriho. Rero nubona yaguhaye agaciro gutya, uzikomange mu gatuza uvuga ati nyamara hari umuntu nkunda, nyamara hari umuntu nanjye nakagombye kuba nafata nk'icyitegererezo, nyamara hari umuntu nanjye ejo n'ejo bundi twajyana mu murenge akaba yambera mama w'abana cyangwa se akaba yamfasha kubaka umuryango. Ubwo rero urumva iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane, ni n'ikintu gishobora kuba cyakugaragariza yuko umwana w'umukobwa agukunda. Reka rero dusoreze ahangaha, mfata umwanya nshimire buri umwe wese wadukurikiye, nshimire buri umwe wese wafashe umwanya we, nshimire buri umwe wese utwandikira cyangwa se utanga comment cyangwa se wifuza yuko hari ikindi twahindura muri bino biganiro byacu. Ndakomeza mbashimira abantu batuye mu mujyi wa Kigali, Gikondo, Nyamirambo, Kicukiro, mu nce zigiye zitandukanye, Remera, i Kanombe, ahantu hose, Iburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru, hose ndabizi muba mudukurikirana. Nagiye mbona inshuti nyinshi zigenda zitwandikira. Rero nawe niba hari icyo twagenda tukungura cyangwa se sinagombwa yuko topic y'ubutaha yaba iy'urukundo, bibaye byiza yaba n'indi, ikintu cyose ushaka cyo tubwira, twebwe tuzajya tukikugezaho. Ni ya channel yanyu Ukuri TV show, ibintu byose tuba tuvuga biba ari ukuri, ndetse na vuba ngaha turaje tuzane logo y'Ukuri TV show, ndetse n'amashusho vuba ngaha nayo azagenda aza mu buryo twatangiye gutera imbere, nta kizatunanira mu gihe twafatanyije namwe n'Imana ikabidushobozamo, nta kizatunanira. Rero turabashimiye cyane, mwibuke mukande subscribe, comment na share, ndetse mugende munagahereza inshuti zanyu mu magroup agiye atandukanye. Mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha.